So I also want to thank many of those who were with us at that time and who supported our candidate all the way. Nitwa Oscar Dushime. Kugeza ubu Louise Mushikiwabo acigatiye ibendera ry'u Rwanda mu Rwanda mpuzamahanga, aho yongeye kwerekana ko Abanyarwanda ari byinshi bashoboye kugeza ahubwo no mu miyoborere ku rwego rw'isi. Mu buryo bwihariye akunzwe cyane n'Abanyarwanda b'ingeri zitandukanye, ariko noneho byagera ku rubyiruko bikaba ibindi bindi, ahanini bitewe n'imvugo abashu akunze gukoresha ashaka kurugezaho ubutumwa kuri Twitter ye ikurikirwa n'abasaga 591. Abashu ni imvugo igezweho mu rubyiruko muri iyi minsi, rero iyo ayikoresheje bituma urubyiruko rwinshi rurushaho kumwiyumvamo no kumwisanzuraho bakabimukundira cyane. Bamwe rero bati ni mushiki w'abashu, abandi bati ni umwamikazi w'abashu n'ibindi byinshi. Uyu mugore rero w'igitanga